Karisiti we. No, Kuri iyi minsi. no. Bajya bakibyuka mu gitondo, nikoze ku muhanda mbona umukobwa mutwara mu nzira, nyemerera ibintu nkigera azi ibyabaye, nga bari bangambaniye. Nagiye kubona mbona umusaza yaraje na rakirete, yaramenye umutwe neza neza neza, umutwe yarawukuye, wumva ufite kasike yenda mu ntoki. No. Moto barayisigaranye, nanasinye ko nayibahaye, ko twayiguze. Baba wibimbayo ndebe ahubwo ka verisoma ko ari. Veda bajyaga bakunda kugenda, niyo bagenda. Yewe, nawe ugenda, ubwo nta h'ejo ibyo turi nabo mu rugo banze da, kuriya bazagenda ejo. Sisita baragenda, ngwino tuvugane. Yego, ndagenda. Banze. Veda bajyaga bakunda kugenda, niyo bagenda. Yewe, nawe ugenda, ubwo nta h'ejo ibyo turi nabo mu rugo banze da, kuriya bazagenda ejo. Sisita baragenda, ngwino tuvugane. Yego, ndagenda. Banze. Ndaje, buretse gato mfate umumotari. Ukaba uri mu kazi se? Ndi mu kazi. Ehe, nabonaga uri ku kibabi, nari ngize ngo utashye ubu. Ese wabonaga ikibabi nta koti na jire wabonaga y'akazi? Aha, ibyo tubyihoreye. None kungeza Nyabugogo urancangara? Naguca 2000 byonyine. Eyi, ngiye mu ntara, ndaguha 500. 500 ni makeya. Ntabwo nyarenza rero. Sansi uzi ko yuriye? Byose birandeba. Sibwo ugiyeyo ubundi? Ngiye Nyabugogo. Ntacyo, ndacyemeye, sisita. Okay. Moto, buretse gatoya. Magarika ugize ko make, ugize no kugenda uninza mu nzira, uzi ko ntwaye abantu babiri ku giciro cy'umuntu umwe? Uretse gatumbuza amafaranga nari kwishyura. Uvuze ngo iki? Yabuze. Ko abatekamutwe baragwira. None se nawe noneho ko mbamenyereye abatekamutwe, ushaka kubonekaho umutwe gute? Mbese ikibazo kuba nyabuze se hari ikibazo? Ntanuka ariko nayo. Ayawe, urabona ko byo bakanyambura ni benshi. None se ahantu nayabitse amafaranga yatakaye, kandi akazi ngiyemo ni ingenzi, gafite amafaranga menshi, nazayaguha n'ikindi gihe, nta kibazo. Ntabwo nakwizeye. Kubera? Ariko hari ikintu. Ni ikihe? Dore uko muzi reka nkwereke, nungutse inama. Yehe nama? Nshaka kugura. Ariko batari ibihe se bindi? Bya karemano nta zina se bigira? Bya karemano se ko ari byinshi, natwe turi karemano. Amakuru y'amari idahomba, ese uri umuntu mukuru? Ehe, ibyo bintu kuva navuga se ndabikora, mbyumva gusa gutyo. Kuri ku kirisi ugira umukobwa mwiza nkawe, ese ukiyambara gutya? Ukiyambara gutya koko, uretse kubeshya? Bitekerezeho, umbwire umwanzuro, tugire vuba tunave mu nzira, ndimo ndahomba amafaranga menshi. Ese moto ko uhagaze tutarahagera? Kugira ngo nshyiremo imyuka, kuko kuva ujya Nyabugogo tugiye kuba tukanyura mu rugo, nkabanza nkagira diri, ariko amayikiramo imyuka ngo ukorere kabisa. Ku buryo ngaruza amafaranga y'urugendo. Ndagukorera se urava. Hari ikintu umwanya wo kubaza. Reka, iwacu ntabahari, kereka musaza wanjye, nawe yagiye kwahira. Bitewe n'inyungu umaze nze muri akazi. Amasaha. Nyuma turangije. Ariko igihe twagendeye ntiturangira urugendo, tutasubira kuri kaburimbo ryari? Niyo tujya. Dore ni hariya niho turasubira. Reka dukomeze, n'ubundi ndabona twahageze, ubundi nitabire cyaca. Ok, moto, twahageze, ni hano. Tujye kunyihera ku buki, ubundi duhite dusubira aho ugiye. Reka se Nyabugogo hanze nkora akazi, ukoremo akazi kabisa. Oh, no. Kanguka, kanguka tugende. Ntisimbize se. Kanguka. Abakize kandi. Ah, we ibyo byaryoshye kabisa. Kiriya cyane cyose mu nge, mbega akazi kari gakomeye. Ibaba we. Mbega, mbega, mbega. Mvuga bimeze biti. Umwana twari ruca abana kabisa. Yawe, byari biryoshye rwose. Bajya buri munsi, buri munsi, buri munsi nkagaruka, buri munsi nkagaruka. Yego sera, ubwo se urumva wiyaminiye? Cyane. Hey. Ndavusha amazi, ndamena njyewe. Oh. Nasize hano hakinze, hakaba hakinguye, twibye, nze ndebe. Uwo ni musaza wanjye, noneho baranyica we. Yesu we, bari bunyice noneho. Ese ndamunyura he ahubwo? Agira umwana cyane se? Ehe, arayagira kabisa. Mwiganye, mugume aho muri. Mwageze hano gute? Banza usobanure wowe, uvana mbanza tuvugane kwanza. Mpereza telefone wawe, mbanze mpamagare, mbanze mpamagare polisi. Ari abagabo ntapfa, bandika twumvikane. Twumvikane iki? Twumvikane. Kamuhamagare njyewe, mubwire ukuntu wagiye mu cyumba cy'iwacu. Ari abagabo ntapfa, bandika tuvugane. Mbwira ikintu tuvugane, ushaka ko tuvugane. Reka tudirinde, mbwire uko bigenza, ariko rero ko nava hano. Turadiriringa iki? Ukuntu ugiye kubigenza, nta kindi kintu turi buvugane, ni miliyoni ugahita uyikwa, uko ubwo wamugize umugore urayikwa, nta kindi tuvugane. Miliyoni se ni moto mbavu? Ni miliyoni, nta kindi. Yego nyine, naguye mu ikosa se, mufatiye ahantu waguye mu ikosa ra, nawe turabivugana, turadiringa, numve ko byavamo. Ndaguha ko 500, nguhe 500 rwose, kuko nanjye urabona ko nta musaruro makuye uretse ibibazo bisa. Baba we. Ndanabihinduye na ya miliyoni, iriya moto yawe urayisiga, uturandika yuko tuyiguze, utahane kasike zonyine, nta kindi kintu tuvugana. Bitari ibyo ni 25 cyangwa mpamagare polisi. Uretse wihamagara polisi nawe, baba we, wineza polisi, baba, umuryango wanjye ubimenye, baba, data, umugore n'abana, baba we. Nta kundi ubuzima se itari amagara bahaha, hajya ngo bamfunge n'inzana yabone ntacyo yijyane. Nzakorera ndi bugiye kujya kuri verisoma. Reka mpamagare Kanani ndebe ko yandangira ahantu muri aka verisoma. Ku verisoma wari ufite moto ye baba we, ari ibintu nk'ibi ngibi koko, nta kundi nyine ariko. Nta bintu bitagira inyandiko. Reka nzane aho ubisinyira, nzane urupapuro tunabisinyira. Nta kundi uretse ko nabyemeye. Ikayi n'ikaramu, andika ubisinyire ko ugiye uyu moto ibaye yanjye tuyiguze. Ndarika njyewe Baganirije Vastine, nemeye ko ngurishije moto na Veneranda akaba yampaye yose, kirajyana moto nyine. Cyane, fata ibikweto byawe usohoke ugende, gira vuba, sohoka, gira vuba vuba n'ibikweto byawe, ubwo hanze handi bisanzwe ihohoterwa wakoreye mushiki wawe. Nubwo mugiriye imbabazi, mba mpamagaye kuri Oh, reka njyane kasike gusa. Fata kasike zawe ugende, moto ubwo ngubwo ibindi ni Iti wewe, makuru y'iminsi. Uzi ibyambaye yose wamuhunguye. Cyagiye nkikibyuka mu gitondo, nikoze ku muhanda mbona umukobwa mutware. Tugere mu nzira nyemerera ibintu. Nigera azi ibyabaye, bari bangambaniye. Nagiye kubona mbona umusaza yaraje na rakirete, yaramenye umutwe neza neza neza, umutwe yarawukuyeho. Wumva ubu mfite kasike n'imyenda mu ntoki ndataye. Moto barayisigaranye kuko nayibaye. Raba wibimbayo ndebe ahubwo ka verisoma ko wari wakombonera ngo karabuze, nakibwa karabaye, ndapfuye none.